nibyo koko igihugu cy'Uburusiya gikomeje kugenda kigaragaza yuko gifite imbaraga muri no nambara cyaje kuba cyasoja ni ku itariki 24 Gashyantare uyu mwaka ndetse kugeza uyu munsi amezi atatu akaba arenze imisaga itatu tukaba twinjije rero ku munsi wa 93 nkuko twabemereye tuba tugomba kugenda tubagezaho amakuru agenda avugwa hano muri iki gihugu ndetse cya Ukraine intambara ikomeje kugenda irimbanyeje ndetse ikaba ikomeje kugenda ituma abaturage b'iki gihugu bakomeje kugenda rero bibaza uburyo intambara bahuriyemo n'igihugu cy'u Burusiya ndetse bazayivamo gusaba komeje kugenda bishinza umukuru wabo w'igihugu Zelensky. Amerika rero nayo ikomeje kugenda rero ishaka izindi nshuti impande n'impande ndetse aho rwose noneho batangiye kuba bajya gushaka ikitwa gaze muri Aziya rero ukabona ko ibintu byatangiye kuba bana intambara ndetse byakomeje kubakomerana n'inyuma yuko baje gufata imyanzuro idasanzwe bayifatira igihugu cy'u Burusiya muri no ntambara bari bahuye nacyo. Ibi rero bikaba bikomeje gutuma rero abantu benshi bakomeza kwibaza iby'intambara y'iki gihugu ndetse n'igihugu cya Ukraine uburyo izahoshwamo. Bakaba rero ibihugu biri muri NATO cyangwa se muri OTAN byaje kuba byasaba igihugu cy'u Burusiya kuba cyafungura amayira y'ibyambu ndetse cyafunze ikitwa ibinyampeke kikaba cyabasha kuba cyagenda ndetse isi ikareka kuba yakomeza guhangayikishwa n'inzara. Ibi ngibi rero bikomeje kugenda bikurura. Reka nkwikazira nkwifurize kugubwa neza ukomeje kugenda ukurikira inkuru n'ibiganiro tugenda tugutegurira. Wewe kandi subscribe na utarayika na ushishikariza kuyikanda kugira ukomeze kugenda wibana natwe mu muryango mugari wa nkuko twabemereye. Twebwe tuba tugomba kujya tubagezaho amakuru umunsi ku munsi ndetse isaha ku isaha. Ibi rero bikaba bikomeje kugenda bitera impungenge ndetse abantu benshi ku isi bakaba bakomeje kwibaza uburyo iki gihugu ndetse cy'u Burusiya ndetse n'iki gihugu cya Ukraine intambara yacyo izahoshwamo. Reka nze nkwikaze rero muri ano makuru aho mba ngiye kuyavimuzi nkayavimuzi mu nkagenda nyakugerezaho igihe nkuko nanjye aba yangezeho. Ubu noneho rero Abarusiya bakomeje kuba batera igihugu cya Ukraine mu buryo budasanzwe ndetse intambara ikaba iri mu burasirazuba bw'iki gihugu mu ntara ya Donbas ndetse ubu ngubu bakaba bakomeje kugenda bafata ibice bigiye bitandukanye n'uturere tugiye dutandukanye. Icyo mugomba kumenya nuko Abarusi bo batangiye kugenda rero bahasiga icyitwa ingabo zabo cyangwa se abayobozi babo mu turere bagiye bafata ara mu gihugu cya Ukraine witwa Volodymyr Zelensky akomeje kugenda asaba yuko iyi ntambara yaza kuba yahoshwa ndetse aravuga ati rero njye nkeneye ibiganiro ariko nkabikorana n'umuntu bita Vladimir Putin twenyine na wundi muntu. Ibi rero bikaba bikomeje kugenda biteza ikibazo mu buryo budasanzwe hano ku gihugu cy'u Burusiya bikaba bikomeje guhindura isura ku buryo rero buteye ubwoba ndetse ubu ngubu igihugu cya Ukraine kikaba kimaze kugaragaza yuko insinzwi rwose yo kigomeje kugenda kiyakira mu buryo budasanzwe. Bamwita Haidi ni umuyobozi rero cyangwa se ni guverineri w'akarere ka Ruhansika ndetse akomeje kugenda avuga ati rwose uretse ko tuba duhakana ndetse tutanabyemera ibirimo biragenda bigaragara hano muri Ruhansika ndetse muri rusange Donbas yose nuko Uburusiya bukomeje kugenda bugaba ibitero bidasanzwe. Ibi rero bikaba bikomeje kugenda rero bitera impungenge abanyamerika ndetse na OTAN uburyo rero iyi ntambara yahoshwa. Mu Bwongereza bwaje kugira gutya buravuga buti rero twebwe turumva icyo tugomba gukora rero ari uko twakwihorera iyi ntambara kuba twakongera kohereza ibifaru n'intwaro zidasanzwe n'igihugu cy'Ubudage kikaba cyaje kuba kibikomozaho. Gusa Amerika yo ntago irimo irava kwizimira ashaka gukomeza kubaza gufasha kino gihugu cy'u Burusiya. Ibi rero bikaba bikomeje kugenda bitera ikibazo kidasanzwe muri no ntambara. Ibi rero ibi ngibi bikaba ari nabyo byaje kuba byasembura umugabo bita Vladimir Putin abasha kuba yabasha rero kuba yagira gutya ngo yagure intambara mu buryo busesuye cyangwa se mu buryo busanzwe ndetse budasanzwe ndetse avuga yuko iyi ntambara yari se ibikorwa bya gisirikare agiye kuba yashora mu gihugu cya Ukraine agiye kwigira intambara yeruye nk'uko yamagambo nakomeje kugenda nyababwira ibingibi Vladimir Putin yaje kubivuga rero ni ku itariki 9 igihe Uburusiya buba burimo buriziriza umunsi w'insinzi bwaje kubona mu mwaka w'1939 kugera mu mwaka w'1945 ni mu ntambara ya kabiri y'isi ndetse ibihugu bigiye bitandukanye birimo Amerika n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye byaje kuvuga yuko ibingibi birimo biragenda bigaragaza intambara ya gatatu y'isi. Ati kandi nk'uko abanazi bari bahagarara leta y'Uburusiya ubu ngubu bari barimo baragenda bahashya bikomeye cyane abo bise abasoviyeti aho wagendaga bahashye abo bisabanazi bari bayobowe n'umunyagitugu bitaga Adolf Hitler. Ati Putin nawe arimo arashaka kuba yagaragariza isi neza ko ashaka kuba twarwana intambara ya gatatu y'isi. Ibi rero bikaba bikomeje kugenda bituma buri muntu wese yibaza kuko ubu ngubu noneho Amerika ikomeje kugenda ishaka izindi nshuti z'ibihugu mu buryo bugiye butandukanye. Uyu munsi nabwo baje kuba baganiraho ku buryo bukomeye cyane uburyo igihe Uburusiya buri bukomeze kuba bwagira ibikorwa bukorera hano muri Afurika ku mugabane wa Afurika biri
cyateza ikibazo gikomeye cyane. Gusa Vladimir Putin wakomeje kuba yakita ku rugamba arimo ararwana hano mu gihugu cya Ukraine, ndetse bikaba bikomeje guhindura isura nkuko nakomeje kugenda mbiwabwira. Ubu ngubu noneho Uburusiya bukaba bukomeje kugenda butwika bidasanzwe. Tariki rero 25 z'uku kwezi nibwo rero twaje kumva yuko muri Donbas haje gushya bikomeye cyane, hatwitswe n'ingabo z'Uburusiya. Ibi rero bikaba byaratumye uwo bita Dmitri Antoine, umuyobozi wa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yaragiye hariya mu gihugu cy'Uburusiya agahita atabaza byihuse avuga ati: ibihugu by'amahanga nimugire mwohereza intwaro umwuka byaramwe, dore Uburusiya bukomeje kugenda bugaragaza imbaraga zigiye ziteye ubwoba, aho Donbas bamaze kwitwika ku buryo budasanzwe. Akaba ari amagambo rero yaje kugenda bwirwa. Gusa Vladimir Putin yavuze ko ingi ari gasopo idasanzwe agomba guhereza igihugu cya Ukraine, ndetse n'umuyobozi wacyo Vladimir Zelensky. Ibi ngibi bikaba bikomeje kugenda rero bigaragaza yuko Putin akomeje kugenda yereka Amerika n'ibindi bihugu muri OTAN ko nta kintu bimubwiye imbere ye, ndetse akaba akomeje kugenda agaragaza imbaraga ndetse n'ubukaka bidasanzwe muri no ntambara, hakomeje kugenda yigarurira ibice bigiye bitandukanye hano mu gihugu cya Ukraine. Ibi rero bikaba bikomeje rero kuba ibintu byinshobera amahanga, ndetse ibihugu bigiye bitandukanye bikaba byarakomeje kuba byaninginga bikomeye cyane. Ndetse Ubwongereza bwubona ko butangiye kuba bwagenda buva mu ntambara gake gake, ni benshi rero bibazaga bati igihugu cy'Ubufaransa ko kitakirimo, nkuko Emmanuel Macron yaje kugenda bivuga, yaje kubwira isi yose ko nta kusa na rimwe arimo arabonamo umugabo bita Vladimir Putin. Ibi nkaba narabwiye yuko impamvu yari ari muri biriya cyangwa se muri ya muvuma yagira ngo abashe kuba yatsinda amatora, ndetse ibi ngibi bikaba byaramufashije kuba yarayatsinze mu buryo bwiza. Rero mu gihe yari amaze kubona uwo perezida byimitse, ntabwo yigeze yongera kwijandika mu bibazo by'iki gihugu. Ibi rero bikaba bikomeje guhindura isura ku buryo bukomeye cyane. Finland nayo ikomeje kugenda yinumbira imyanzuro Uburusiya bwayifashe, ndetse aho bwayifatiye imyanzuro kuba bwayikupira umuriro ndetse na gaze yajyaga hariya, bikaba byararangiye Uburusiya buyikupye. Ibi rero nta bindi byabiteye nuko Finland yaje kuba yagaragaza ko ishaka kuba yakinjira mu muryango mugari OTAN cyangwa Senato, ndetse Uburusiya bikaba byaratumye rero ubasha gufata imyanzuro idasanzwe kuri iki gihugu cya Finland, ndetse ubu ngubu kikaba kiyinubira kuko abaturage bakomeje kwibaza impamvu Uburusiya bukomeje kugenda bufatira imyanzuro ibihugu bigiye bitandukanye. Ni mu gihe rero Uburusiya bugiye gushinga ibirindiro 12 byabwo rero bukaba bwabishinga hagati y'umupaka wa Finland ndetse n'igihugu cya Suede. Ibi ngibi bikaba bikomeje guhindura isura ku buryo buteye ubwoba, ndetse ku buryo bugiye bubabaje mu buryo bukomeye cyane. Reka ngushimire nk'usuhuza ukomeje kugenda ukurikira inkuru n'ibiganiro ngenda nkute gurira. Wewe wakanze subscribe nawe utarayikana, ngushishikariza kuyikanda kugira ukomeze kugenda wibana natwe mu nkuru n'ibiganiro tugenda tugutegurira, wowe uri mu gihugu cy'u Rwanda, mu karere k'Uburasirazuba bwa Afurika, Afurika yose ndetse no ku isi mu bice bitandukanye. Njyewe nta kindi mbasaba ni ugukanda subscribe, ni kuri iyo buto y'umuto ku bundi mugakomeza kugenda mwibana natwe mu nkuru n'ibiganiro tugenda tugutegurira aho muri mu bice bitandukanye. Mbifuruza kugubwa neza, ndetse mbabwira ko Imana n'imigisha ikomeza kugenda byibana namwe mu mirimo itandukanye mugenda mukora.